Imana iti ibuka ubwo marayika yavugaga ati yewe Mariyamu mu by'ukuri Allah aguhaye inkuru nziza y'ijambo rimuturutseho ryuko uzabyara umwana w'umuhungu izina rye ni Masihi bisobanuye Isa Yesu mwene Mariyamu azaba umunyacyubahiro ku isi no kumperuka kandi azaba mu bari hafi. Aho ngaho niho Yesu yivugiye ubwe. Uretse binca mu ijambo reka mvuge uretse shere binca mu ijambo. Anga Yesu arivugiye ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yande Imana ya Satani yema yabwira Satani ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Mwandi magambo yisu Uwiteka kuko yari ari kumugerageza mwandi magambo wamereka ngerageza ariko aho bigeze ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Uwo ni umurongo ugaragaza yuko Yesu yivugiye ntabwo avuze ko ari Imana avuze ko ari Uwiteka. Imana ubundi ni nyinshi, Imana ni nyinshi, ashiye n'amazina yise avuga ati ndi Uwiteka. Ntukagerageze Uwiteka bivuga ngo ntabwo Yesu yabyawe n'Imana, si umwana w'Imana kuko Imana yamubyaye. Natwe ahangaha tuyobowe n'iki? N'umwuka w'Imana. Kuko udafite umwuka ntabwo wabasha kuburiho. Turi kugendana neza? Umwuka w'Imana uvuga ubwo n'uyu nguyu duhumeka. Utawufite wabaho? Niwo udafite umwuka wabaho? Nyine ubwo niwo mwuka uvugwa. Mbwira ikintu kuri iyi si ushobora kubura wakibura ntubeho. No umwuka uduhumeka n'umwuka we nsubiza nanjye ikibazo. Iyo uvuze ngo gusenga ikintu kitari Yesu uba uri gufata Imana uyigereranya n'icyo kintu kindi uri gusenga kitari Yesu. Oya, Yesu ni intumwa aravuga ati ngiye kwa data ariwe mwashushanya nanjye twase. Wowe ukongera ukavuga uti Yesu ni Imana. Imana ngo hari umurongo ugaragaza ko Yesu ntahindu nako Imana ntihinduka. Wari umurongo uvuga ngo Imana ntihinduka. Ahangaha Muhammad arivugiye ngo ngewe Muhammad nategetswe gusenga Imana y'uyu mujyi wa Maka. Ubwo meruka ku Isezerano TV banza ariho nibuka navuze ukuntu Islam isenga Imana yo mujyi wa Maka. Uyu ni umurongo ubigaragaza. Aho niho Imana yabo itandukaniye ni yacu kandi na shehe yagize gute yabivuze. Dusomera muri Qur'ani sura ya 9 umurongo wa 5. Nge numbi wenda mbere ko tuwusoma uvuze Isilamu ngo yategetswe gusenga. Isilamu ntisenga, hasenga abasilamu. Yes, mutwemerere dutangire tubasuhuza ni kwa kundi mutumenyereye ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Tuba tuganira ku bintu bigiye bitandukanye nyine biba bivugwa muri gospel cyangwa by'amadini n'amatorero kuko twebwe iyobokamana ntabwo duhagarariye ku idini runaka. Idini ryari ryo byose ripfa kuba ari ibintu bya religion tugenda dukora ibiganiro bitandukanye kugira ngo bigende bigirira abantu umumaro. Nyine ni wo mumaro n'ubundi witangaza amakuru. Murabona ko imbere yacu turi kumwe n'abagabo babiri. N'abagabo beza cyane pe, n'abagabo bambaye neza, n'abagabo bakereye kutuganiriza ku bintu bigiye bitandukanye. Mu by'ukuri reka mbabwire ngo tubahaye ikaze kuyobokamana TV kandi twishimiye kubakira. Mwaramutse neza kandi mwiriwe neza. Impamvu mbavuze mwaramutse na mwiriwe nuko hari abantu badukurikira ubu babyutse abandi bajya kuryama bitewe n'ahantu baba bagiye bari mu buryo butandukanye, bigatuma rero nkoresha izo mvugo zombi. Mbahaye ikaze kuyobokamana TV, mwiriwe neza? Amakuru wa muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ko tugiye kuganira nabandi. Murakoze reka nihereho kuko ari ngiye kwegereye. Amazina yanjye nitwa Ndayisenga Shafi Olivier. Nkabandi umugabo mfite umugore ndetse n'umwana. Kubatanzi uko ninjya nivuga ndi umuntu ukunda ukuri narangiza nkanga n'ikinyoma. Ni nayo mpamvu ndi hano kugira ngo mpamye ukuri. Nta yindi mpamvu rero nta n'ikindi kintu ndi bujye kure yacyo, ni icyo ngicyo kingenza ni nacyo kinzanye. Ndumva ari uko nakivuga. Murakoze. Yego. Nanjye mbere ya byose mbanje izina rya Allah. Kuko burya Allah iyo umuhaye icyubahiro ukamuhanza imbere y'amagambo yawe, ukamuhanza imbere y'ibikorwa byawe, nta gushidikanya ko byombi ari amagambo n'ibikorwa bigira umugisha.
amahoro n'umugisha bisesekare ku mukunzi wacu intumwa yacu Muhammad yo nabo mu rugo rwe n'abasangiranyirindo be n'abakurikiye inzira ye n'abazayikurikira kuzageza ku munsi w'ingororano. Amazina rero nkaba nitwa Sheikh Musa Habarurema, ndubatse ndi mwene Habakurama Ibrahimu na Mukarugwiza Zayina, mvuka mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba, umurenge ni Murambi, akagari ni Shyembe. Hanyuma ariko ubu ngubu nkaba ntuye inaha mu mujyi wa Kigali, hano mu murenge w'Ubumbogo, akagari ka Kinyaga, umudugudu n'izindi. Hanyuma rero amashuri yo nize primaire nayize aho ngaho mu ntara y'Iburengerazuba, mu ishuri ryitwa Kavumu, ishuri ry'Abakatolike. Hanyuma yisumbuye nyakurikiza hano muri Al-Hidayah Islamic Institute muri 2005 nibwo nari ndangije secondaire A-level sorry. Hanyuma university nayikurikije muri Saudi Arabia mu Imam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natahukanye muri 2011 icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ibwirizabutumwa na theology. Nyuma yaho ngaho maze kuza mu Rwanda nakoreye umuryango w'Islam mu Rwanda, nabaye na imam w'umusigiti wa hano Kimironko, mba umwarimu w'iyobokamana n'ururimi rw'icyarabu muri CSK. CSK ni Centre d'enseignement secondaire islamique de Kigali mu magambo arambuye. Kuva 2011 kugeza muri 2015. Nyuma yaho naje kwikorera, ariko abifatikanya n'akazi k'ibwirizabutumwa, nanga inyigisho mu misigiti itandukanye, ndetse n'inyigisho nyinshi zikaba zikunze kunyura ku mbuga nkoranyambaga, kuri YouTube, Facebook, Twitter n'ahandi. Ubwo numva mu ncamake yes. Sheikh arakoze cyane rero, munikaze rero kuyobokamana. Uko nguko dusuje bano batumirwa niko dusuje abantu bose bazakurikira kino kiganiro kandi kiri buze kubanyura rwose. Nishimiye cyane kuganira na Sheikh ndetse na pastor w'Umukristo nyine no umwe buri bose imyizerere yabo irahabanye, gusa twese dutumbiriye kuzajya mu ijuru. Niyo ntego rusange dufite burya twese imyizerere y'amadini n'amatorero atandukanye, ariko tuba dufite imyizerere igiye itandukanye. Sheikh afite uburyo yizera, uyu nawe afite uburyo yizera, ariko intumbero ni ariko intego ni mpaka mbinguni. Yes, tubahaye ikaze rero bike tugiye baje kutuganiriza iki rero. Uyu munsi twifuje ko tuganira bimwe mu byifuzo abakunzi bacu bagiye batugaragariza ku bijyanye n'imyemerere nk'uko rumaze kubikomozaho. Hari ikibazo gikunda kwibazwa ariko ntigihurizweho igisubizo cyacu n'amadini atandukanye. So twashimye kuzana Sheikh n'umukristo cyangwa se umuvugabutumwa kugira ngo tubashe kumva ibitekerezo baturuka mu bombi dukurikije abakunzi b'ikiganiro cyacu. So tugiye kuganira uyu munsi turebera hamwe ese koko Yesu ni Imana. So ni ingingo nk'ebyiri ziza kuyobora kino kiganiro. Twagiye turebe se idini idini ishobora kuzagira uruhare mu kurimbuka kw'ikiremwamuntu. Naho ngaho tugiye kuganira kandi nkeka ko abantu badukurikiye baraza kumva nk'ibisubizo bitandukanye kandi baraza kwishima cyane. So nkeka ko twahera kuri icyo cyo kwibaza niba Yesu ari Imana. Yes, twibaza niba Yesu ari Imana. Muranyemerera duhere kwa Sheikh. Yego, duhere kwa Sheikh abari we tubaza iki kibazo bwa mbere ngo ese koko Yesu ni Imana. Yego. Ubu abakristo ndabizi icyo bamaze guhitamo, ariko nanjye mfite uguhitamo kwanjye. Niko bimeze. Ariko uguhitamo kwanjye kurashingira ku byanditswe, ku byahishuwe bitagatifu. Aho niho njyewe icyerekezo cyanjye kiri. Hanyuma rero nkurikije ubushakashatsi nakoze muri Quran igice cya 5
umurongo wa 75 haranditse ngo ndasoma muri Qur'ani haranditse ngo mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'ama انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظروا أننا يؤفكون. uyu murongo nababwiye kuboneka mu gice cya Qur'ani cya 5 suratu al-Maida, isura yitwa al-Maida, umurongo ukaba ari wa 75. Abafite ikaramu nikayi mwandike cyangwa se mwandikishe ku mutima wanyu hahandi hahenze kurusha handi. Uyu murongo urasobanura iki? Urasobanura uti mal masihu, ntabwo masihi ariwo mesiya ibnu maryama mwene mariyamu ari ikindi illa rasulun, uretse ko ari intumwa. Ari iki? Ari intumwa. Kad khalat min qablihi ar-rusul, mbere ye hari izindi ntumwa zamubanjirije. Wa ummuhu siddiqa, kandi mama we, umubyeyi we, nyina ni umunyakuri. Siddiqa bivuga umunyakuri. Ubwo nyina ni Bikira Mariya? Yego. Uko twamaze kumuvuga ibnu maryama, mal masihu ibnu maryama, ntabwo mesiya mwene mariya ari ikintu uretse ko ari rasulun, intumwa. Nta kindi ari uretse ko ari intumwa. Kandi Qur'an irakomeza ngo nyina yabandirijwe n'izindi ntumwa, kandi nyina yari umunyakuri. Mariya yari iki? Umunyakuri. Kana yaakulani at-ta'ama, bombi inshinga kana mu rurimi rw'icyarabu ivuga both of them, bombi. Kana yaakulani ta'ama, baryaga ibiryo. Baryaga ibiryo. Unzuru kayfa nubayyinu lahumul ayat, ngo reba yewe Muhammad, nawe muntu nyumva, buri kiremwa cyose kiriho, reba kayfa nubayyinu lahumul ayat, ni buryo ki tubasobanurira ibimenyetso. Thumma nzuru, hanyuma urebe anna yufakun, uburyo bapinga bagahakana bakanga kwemera ukuri. Iyo ni Qur'ani izira inenge. Itugaragarije ko Yesu ari iki? Ari mwene Mariya. Ni mwene nde? Mwene Mariya. Hanyuma hari imirongo mfite hano yo muri Bibiliya. Imirongo iri muri Bibiliya tuza kwifashisha muri iki kiganiro irenga 13. Yose iboneka muri Bibiliya, igaragaza ko Yesu atari Imana, habe no kuba umwuka, habe no kuba umwana w'Imana. Muri ibyo byose, habe kubyarwa n'Imana, yewe ahubwo uretse no kuba umwana w'Imana, ahubwo Yesu ni mwene Mariya w'i Nazareti, An-Nasiri, akomoka hitwa Nasiri, Nazaret. Igisekuru cye kiva kuri Dawidi, akaba intumwa y'Imana. Umurongo rero ndagira ngo udusomere, dusomere uyu murongo uboneka mu Baheburayo ibice bibiri, umurongo wa 7. Abaheburayo 2:7. Abaheburayo 2:7. Yes, haravuga ngo Abaheburayo 2:7
haravuga ngo wamuremye umucishije bugufi aba hasi y'abamarayika ho hato. uwo ninde uvugwa? Ni Yesu, ni ikiremwa yamuremye amucishije bugufi. Imana niyo yamuremye. Twongera dusomere mu ntangiriro 6 ibice 6 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 3. Itangiriro 6, Itangiriro 6 Yego. umurongo wa mbere Kugera ku wa 3. Abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza barongoramo abo batoranyije bose. Ongera usubiremo neza. Abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza barongoramo abo batoranije bose. Ni Itangiriro 6 6 umurongo wa mbere kugera ku wa 3. Bigaragara yuko Yesu atari we wenyine gusa wiswe umwana w'Imana. Ongera dusomere kuva 4 kuva 4 ibice 4 umurongo wa 22. Kuva 4 ibice 4 22. Kuva 4 ibice 4 22 hari amagambo avuga ngo Dusomere. kandi uzabwire Farawo uti Uwiteka aravuze ati. Uwiteka aravuze ati, ubwoko bw'Abisiraheli ni umwana wanjye w'imfura. urumva yuko hari n'undi wiswe umwana w'Imana w'imfura utari Yesu. Turabibona. Dusomere Yeremiya 31. Yeremiya 31 umurongo w'9. Yeremiya 31 umurongo w'9 haravuga ngo bazaza barira kandi nzabayobora bamaze agahinda. Nzabanyuza ku migezi y'amazi mu nzira igororotse. Yego. Batazasitariramo. Kuko mbere Isirayeli umubyeyi nawe Efurayimu akaba nawe soma neza. Nawe Efurayimu akaba ari imfura yanjye. Ubwo wumvishe yuko Uwiteka avuze ko Efurayimu ni imfura y'iki? Imfura y'Imana. Imfura y'Imana. Bivuga ngo Yesu si umwana w'Imana. Kwitwa umwana w'Imana turaza kwibona, ntabwo bivuze yuko Imana iba yarakubyaye. Uburyo Bibiliya yagiye isobanura abana b'Imana ntibivuga yuko Imana yababyaye. Ndetse turamutse tunavuze yuko nta ushatse kuvuga ngo none se hari undi wabuzi yuko ari umwana w'Imana, uyu murongo urakugaragariza yuko hari n'abandi biswe abana b'Imana, ndetse Efurayimu akaba ari wabaye umwana w'Imana w'imfura. Ese Yesu ubwo yaba ari uwakangaye? Hanyuma rero hari n'abandi biswe abana b'Imana nk'ubwoko bwa Isirayeli. Imana yabise umwana w'Imana w'imfura nk'uko tumaze kubibona. Yeremiya 31:9. Aho niho tumaze gusoma. Nanone usomye muri Yeremiya 31 umurongo wa 20. Yeremiya 31 ku murongo wa 20. Mbese Efurayimu si umwana wanjye nkunda, si umwana ufite igikundiro se. Efurayimu ni umwana w'iki? Wone ndi kubivuga ariko Imana iri kuvuga ngo Efurayimu ni umwana wanjye nkunda. Turaza gusanga ko ahubwo Efurayimu ari we gushobora kuba Imana yavuze ko ari umwana we, ariko atari mu buryo bw'iki bwo kubyarwa, ari mu buryo bw'umwuka. Turaza kureba nanone
ese abantu bahabwa kwitwa abana b'Imana gute? Byagenze gute? Dusomere uyu murongo uri muri Luka umurongo wa 4 igice cya 4 umurongo wa 14. Luka 4 ku murongo wa 14. Yego. Aravuga ngo Yesu asubira i Galilaya afite imbaraga z'umwuka, inkuru ye yamamara mu bihugu byose bihereranye naho, yigishiriza mu masinagogi ya bose baramuhimbaza. Asubira i Galileya gute? Ayobowe n'iki? N'umwuka. Imbaraga z'umwuka. Ayobowe n'umwuka. Aha, dusomere Abaroma ibice 8 umurongo wa 14. Abaroma ibice 8 umurongo wa 14. Abaroma 8:14 haravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana abayoborwa n'iki? Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Ubwo buri wese rero uyoborwa n'umwuka n'umwana w'iki? W'Imana. Aha byumvikanishije iki rero? Byumvikanishije yuko Yesu atiswe umwana w'Imana kubera yuko yabyawe n'Imana. Oya, Qur'ani yabiguhakaniye. Yakubwiye ngo Yesu nta kindi ari kiretse ko ari intumwa y'Imana, ndetse tureba n'imirongo ya Bibiliya itandukanye tumaze kubona. Tugeze kuri uyu murongo utwereka yuko Efraimu yiswe umwana w'imfura w'Imana, ndetse tunageraho umurongo utugaragariza yuko Yesu aji Galileya yayobowe n'umwuka w'Imana, bityo yitwa umwana w'Imana kubera iki? Kubera ko yari ayobowe n'iki? N'umwuka w'Imana. Bivuga ngo ntabwo Yesu yabyawe n'Imana, si umwana w'Imana kuko Imana yamubyaye. Natwe ahangaha tuyobowe n'iki? N'umwuka w'Imana. Kuko udafite umwuka ntabwo wabasha kuburiho. Turi kugendana neza? Umwuka w'Imana uvuga ubwo n'uyu nguyu duhumeka. Utawufite wabaho? Niwo udafite umwuka wabaho? Nyine ubwo niwo mwuka uvugwa. Mbwira ikintu kuri iyi si ushobora kubura wakibura ntubeho. No, umwuka uduhumeka n'umwuka we nsubiza nanjye ikibazo. Ikintu wabura ibiryo ukabaho. Ariko ubuze umwuka wabaho? Ntabwo wabaho. Umwuka duhumeka. Ntabwo wabaho ubuze umwuka. None se she umwuka duhumeka niwo mwuka nizo mbaraga z'Imana. Utawufite ntiwabaho. Okay. Na pasiteri yabyemeye ati dukomeze nibyo. Noneho kugira ngo rero turebe umurongo ugaragaza neza ko Yesu atari Imana. Dusomere Yohana 20:17. Yohana 20:17. Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko ntarazamuka ngo njye kwa data, ahubwo jya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so, kandi ku Mana yanjye ariyo Mana yanyu. Yesu amaze kwemeza yuko nawe atari Imana, ahubwo nawe akeneye kujya ku Mana ye ariyo Mana yacu. Ubwo se hari ikindi kibazo nkibazwa nimba Yesu ari umuntu cyangwa se ari Imana? Ikibazo Titan narifite yavugaga ngo izi babimpaye mu cyongereza byashimishije cyane. Is Jesus really God? Mu kinyarwanda wese mu koko Yesu ni Imana. Yesu aragusubije muri Yohana 20:17 ati ngiye kwa data ku Mana ariyo Mana. Ongera gusubira Mariko 20:17. Abantu bose babyumva. 20:17. Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko ntarazamuka ngo njye kwa data, ahubwo jya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so,
kandi ku mana yanjye ariyo mana yanyu. Ariyo mana yanyu. Twasobanuye imirongo tugaragaza ko Yesu kuba yarizwe umwana w'Imana atari kubera ko yabyawe n'Imana ahubwo ari umwuka twabibonye, kandi tunabonye ko Yesu ubwe ahamya ko atari Imana ahubwo nawe akeneye kujya kuki ku mana ariyo mana yacu. Icyo ngicyo gihamya cyabonetse, ubwo wenda nimukenera n'ibindi ndaza kubaha imirongo. Okay. Urakoze cyane shehe. Ariko ndumva hari undi murongo muri Qur'ani nakabahaye hano ugaragaza ko Imana itabyara itanabyarwa. Muri surati 110 suratul Ikhlas, isura yitwa Ikhlasi, ni isura 112 muri Qur'ani. Kuva ku murongo wayo wa mbere kugeza ku wa 4, Imana iravuga ngo qul huwallahu ahadun, babwire yo Muhammad uti Imana nimwe, Allahu samad, Imana yo kwishingikirizwa, lam yalid wa lam yulad, ntiyabyaye ntiyabyawe, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kandi nta nicyo isa nacyo. None compare to him, none similar to him. Ese shehe, mbere yuko tukurekura gatoya, ndabaza ikibazo gifitanye relation n'icyo ngicyo. Ubundi intumwa z'Imana zose zaranganaga, kungana zari kuri meme point de garde, kungana mvuga uburyo Yesu ameze. Icyo kibazo ameze nka Muhammad. Icyo kibazo ntabwo uyu munsi turi bukiganireho, twaba tugiye gutatira isomo, ariko tuzakifatira umwanya wacyo. Okay. Ya, urakoze ku gitekerezo utanze nka shehe. Noneho dukeneye kumva no ku ruhande nyine rw'umukristo cyangwa se rw'umuvugabutumwa, umurokore. Wowe ubyumva gute iyo bavuze Yesu ni Imana? Iyo bavuze ngo Yesu ni Imana, ngewe mbyumva vuba cyane ko nanjye nahoze mvuga ko Yesu ari intumwa y'Imana, ntari namenya, ntari nasobanukirwa. Buriya iyo utarabona ikintu ntabwo babivuze ko kitahari. Nk'ubu niba ari inyubako muri Amerika ntari nabona uko wenda ntari nahagera, ntabwo bivuze ko iyo nyubako idahari. Urugero, niba ntari nabona Joel, ntabwo bikwiye ko Joel agize gute ahari. Mu yandi magambo, impamvu abantu benshi runaka cyangwa se amadini runaka, wenda harimo n'Abisilamu nyine kuko ari nabo turi kumwe, ko Yesu ari intumwa y'Imana, nuko batigeze bamenya ngo basobanukirwe ese kuki tuvuga ngo Yesu ni Imana, tukajya tukamwita umwana w'Imana, tukajya tukamwita nanone n'umwuka wera. Aho niho bicangira abantu, ariko bafite na rezo, kuko ndanabashyigikiye. Muri Qur'ani havuga uburyo uyu usenze ikindi kintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala, uba ukoze ikintu bita ibangikanyamana cyangwa ukoze shiriki. Ubwo iyo uvuze rero kusenga Yesu, babumva ahubwo babumva ibintu urimo urakora ari ikintu kirego kitanabaho. Ni nabyo ku ruhande rwabo, bitewe n'inyigisho runaka bakira Qur'ani ibahereza. Ikindi ndabwira abantu baduteze amatwi badukurikiye, yaba abakristo cyangwa se abayisilamu, mbere na mbere mbashimiye ko muri muratureba, muri muradukurikirana. Ikindi turi nk'abavandimwe, ntabwo turi abanzi banyu. Tuje hano kugira ngo dufatikanye turebe ukuntu twashaka ukuntu tumenya ukuri. Tumenye ukuri ni ukuri. Impamvu habaho amadini menshi ndetse ntanumvikane, ni ukubera yuko baba bataramenya ukuri, ntabwo baba bafite ibintu batumvikanaho runaka. Ariko babiri iyo baburana, umwe aba yigiza nkana. Ntabwo inzira zose, shehe arabivuze, Imana imumugisha, avuze ukuntu muri surati, muri Qur'an avuze ukuntu ni Imana imwe rukumbi itagira ikisa nacyo, ntiyabyaye nta nubwo yabyawe. Bishaka kuvuga ngo iki? Imana Allah subhanahu wa ta'ala ya Islamu ntabwo ibyara, kuko Qur'ani ibivuze nkuko yabisomye. Ariko iyacu twemera yuko ibyara, kubera yuko hari ndaza gusoma imirongo, nuko ni gukora introduction. Hari naho Yesu muri tangira havuga ukuntu Imana ivuga, ibwira Yesu ati tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe. Urumva ko Imana twebwe turasa mu gihe yabo badasa. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, yasomye ijambo niwe wagisomeye muri Bibiliya rivuga ngo abayoborwa n'umwuka ni baki bana b'Imana. Bivuze ngo iyacu
irabyara kuko turi abana b'iki bayo. Urumva ko ari imana ebyiri zitandukanye. Ari nacyo kintu maze igihe mbwira abantu yuko imana ya Islamu itandukanye n'imana abakristu bakorera. Kuko niba bo basenga Allah subhanahu wa ta'ala, twebwe tukaba dusenga Yesu, urumva ko ari imana ebyiri zitandukanye. Kandi iyo dusenga ikaba isa natwe, ikaba yaranatubyaye turi n'abana bayo. Urumva ko bo ikaba itabyara, ikaba idasa nabo. Urumva ko ari ibintu bibiri bihabanye. Ni imana ebyiri zidahura. Mbanyaho urushishije rero ku muntu uzongera kuvuga ngo dusenga imana imwe twese, imwe twese abasiramu n'abakristo. Icyo ngicyo nyivuyeho ntabwo nyigarukaho. Reka nkomeze ngaragaze uburyo Yesu ari imana nkoresheje Bibiliya. Ndaza gukoresha na Qur'ani. Imana sharaza kudufasha dusomere. Turasoma mu gitabo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, ibice 12 umurongo wa 44 kugera kwa 5. Okay, Yohana 12 44 kugera kuri 45. Hari amagambo avuga ngo Yesu aravuga cyane ati, nibyo? Yego. Unyizera sinjye abayizeye ahubwo abayizeye uwantumye. Yego. Numbonye ababonye uwantumye. Yego. Jya ku Yohana ibice 14 umurongo wa 9. Bica mu ijambo nagaye mwanya she ndangize. Yohana ibice 14 umurongo wa 9 kugera kwa 11. Yohana 14 umurongo wa 9 kugera kwa 11. Umurongo wa 9 11. Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo. Umbonye ababonye data. Umbonye ababonye data. Wani Yesu uri kubivuga. Ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba muri njye? Nizeye yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye. Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Yego komeza. 11. Nimunyizere mwemere ko ndi muri data na data akaba muri njye. Nimunyizere mwemere yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Nimutizezwa n'ibyo mvuga, mwizezwe n'imirimo nkora. Nanga mutari wakomeza. Yesu agaragaje ubumana. Abwira Filipo ati, Filipo umbonye ababonye data. Ni iki gitumye umbaza ngo twereke data? Yesu aramubwira ati, ntabwo wizera ko ndi muri data na data akaba ari muri njye. Iyo tuvuze ngo Yesu ni Imana, ntabwo tuba dufashe Imana ngo twitandukanye na Yesu. Ahubwo Yesu tuvuga aba ari mu Mana. N'Imana nayo ibiri muri Yesu. Ni ibintu bibiri udashobora gutandukanya. Komeza Yohana ibice 20 umurongo wa 27. Ni icyo gitabo takigoma ntabwo tuba tukuzenguruka. Yohana 20 umurongo wa 27 kugera ku wa 28. Haravuga ngo maze abwira Tomati, zana hano urutoki rwawe urebe ibiganza byanjye. Zana hano urutoki rwawe. Yaramaze kuzuka amubwira ati zana hano urutoki rwawe urebe izanguvu nyine. Kandi uzane n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye. Uzane n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye. Kandi we kuba utizera ahubwo ube uwizeye. Kandi we kuba utizera ahubwo ube uwizeye. 28. Toma aramusubiza ati, Mwami wanjye kandi mana yanjye. Ahangaha ni ahantu hagaragaza yuko Yesu ari Imana. Umunsi Toma yamwitaga ngo Mwami wanjye, rimwe Yesu ni umwami, Mana yanjye kabiri ni Imana ye. Yesu yaza kuba atemera yuko ari Imana, yari guhita abihakana ako kanya. Iki ni ikigaragaza yuko uburyo Yesu ari Imana akaba uburyo ari Imana ari muri Yesu. Yesu ari mu Mana n'Imana ikabiri muri Yesu. Ni ubumwe buri muri Kristo Yesu ndetse n'Imana. Mu yandi magambo ntushobora kubitandukanya nyine hagati ubonye Yesu abonye Imana n'ubonye Imana yo mu ijuru abonye Yesu. Dukomeze noneho mu Yohana muri icyo gitabo noneho Yohana igice cya mbere. Yohana igice cya mbere. Tuve ku murongo wa mbere tugere ku wa 3. Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugera kuri 3. Haravuga ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana hinduwe umuntu.
ahinduka umuntu. Mbere na mbere hariho jambo uwo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Amina. Yohana muvuze neza, ndamukunda cyane. Aravuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'iki? N'Imana. Mu byaremwe byose nta kitararemwe nawe. Iri zina ngo jambo turaza kureba no muri Qur'an uburyo Yesu ari jambo. Ahangaha Yohana mugaragaza Yesu amugaragaza nk'umuremyi, nk'umuntu waremye isi akarema n'ibiriho byose. Nta wundi waremye isi n'ijuru n'ibiriho byose uretse Imana. Mu yandi magambo ahise yereka abantu yindi sura Yesu afite abantu batari bazi cyangwa se batari basobanukiwe. Yohana ibice 4 umurongo wa 24. Cyari mu gitabo. Yohana ibice 4 24. Yego. Yes, haravuga ngo Imana n'umwuka n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Tangira uvuge ugere ku Imana n'umwuka ushira akadomo hagarara. Imana n'umwuka. Imana n'iki? N'umwuka. N'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. N'abayisenga bakwiriye kuyisenga mu mwuka no mu kuri. Yohana asobanuye neza uburyo Imana yongera kuba umwuka. Kubera iki Imana iba umwuka? Yesu yaravuze ngo ndagiye iki gifite akamaro nuko ngenda nabohereza umufasha ari we mwuka wera. Kuko uwo mufasha azabafasha kwemeza bisi iby'ibyaha byabo. N'ibyo ntakoze azabasha kubikora. Uwo mufasha rero yavugaga n'ubundi ni umwuka wera. Uwo mufasha niba umufasha ari umwuka wera, Bibiliya ikabitubwira none ko Imana ari umwuka, urumva ko none Imana yongeye kuba iki? Umwuka. Wa mwuka uri muri Yesu na Yesu nawe ari mu Mana. Nico bita ubutatu butagatifu. Ndagira ngo nsobanurire abantu mure mu rujijo abantu bavuga ko wenda abakristo dusenga Imana eshatu. Imana Data, Imana y'Umwana n'indi Imana yitwa umwuka. Si Imana eshatu, ahubwo nico bita ubutatu butagatifu. Ubwo butatu rero butagatifu ndatanga urugero ku umuntu agizwe n'ibice bitatu. Agizwe n'umwuka, ubugingo ndetse n'umubiri. Bishaka kuvuga ngo uramutse ukavanamo ikintu cyitwa umurambo ntago abakiri umuntu. Mu yandi magambo Imana yacu dukorera uramutse uvanyemo kimwe muri bwa butatu butagatifu bwayo ukavanamo wenda umwuka wera ntago ibikira Imana yuzuye bari igice. Uvanyemo Yesu ntago ibikira Imana iba ari igice. Kugira ngo yitwe Imana yuzuye nuko igomba kuba ifite bwa butatu bwayo butatu utanyeganyega, ari Imana Data nk'umuremyi, Yesu nk'umucunguzi waza kuducungura byaha byo mu isi, icya gatatu nk'umwuka wera. Impamvu yabaye n'umwuka no kugira ngo abane natwe ajya dusobanura n'ibintu byo bitandukanye, kuko yaravuze ngo sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzabuherereza iki? Nzabuherereza umufasha. Urundi rugero rwa kabiri, kuko ingero zifite abantu bumva, uramutse ufashe nk'igi rigizwe n'ibice bitatu, naryo hari rigizwe n'umuhondo, rikagirwa n'umweru, rikagirwa n'igishishwa cy'inyuma. Igi uramutse uvanyemo ikintu kimwe muri ibyo ngibyo mvuze ntabwo biba ari kirigi. Ntabwo wagenda muri botike ugiye kurigura ngo baguhereze igi ritari igishishwa cy'inyuma. Ntabwo bari go. Kubera icyo batari go nuko rituzuye, hari ikintu kiburaho. Kuko ubu tuvuga ko rituje ubuziranenge. N'abantu ndashaka ko bumva ndagira ngo aborozi babyumve muri yo sanse yuko mu magi bafite igizwe n'ubutatu bw'ayo magi, ni nako n'Imana igizwe n'ubutatu. Uvanyemo ikintu kimwe bita bipfa byose. Nanze urugero kuri no big. Iyi bike ifite agatima ko imbere ngaka barimo barakabona. Ifite igifuniko cy'inyuma, si bibaye bibiri, ifite n'umuti wo imbere. Ni ibintu bitatu. Ndamutse mvanyemo kano gatima nkasigarana ikingiki, umuntu akaza kwigura mu mutika ngamuhereza ngo ngakira bike amaje kwigura, yayireba akavuga ati se iyi ni bike ko mbona nta hari ikintu kiburamo. Mu yandi magambo nta nubwo yaba kiyiguze kubera ko itakitwa bike iba yatakaje ubuziranenge bwayo. N'Imana rero uramutse ufashe ukavanamo Yesu ubu byishe byose ntabwo ibicitwa Imana. Kandi Yesu ntabwo yabayeho aje mu isi. Yohana yamuvuze ko mbere na mbere yariho, uhereye kera kwese yariho, n'ibyaremwe byose niwe wabiremye, kandi ngo jambo wabayeho ngo niwe Yesu. Ni ikintu kigaragaza ubumana bwa Yesu. Ntabwo nari kuvuga uburyo Yesu ari Imana naciye kuri ibyo bintu byose kugira ngo mvane mu rujiji abantu babashe gusobanukirwa. Utarakomeza hari ikibazo ukiri ku by'umwuka wera. Hari ikibazo nabajije shehe mubaza ngo uyu mwuka duhumeka ni wo mwuka wera uvuga? Nagara umwuka wera uvuga. Uyu bitandukaniye rero sasa. Umwuka duhumeka
abantu bose barawugira nta muntu utagira umwuka wera abapfumu barawugira abarozi barawugira amadini yose nubwo dusenga ibitandukanye ni kwisigira umwuka umuntu ikigaragaza uko umuntu yitwa umuntu nuko afite umwuka ariko iyo tugiye kuvuga ngo umwuka wera ni iki kigaragaza umwuka wera ni umwuka utangwa na Yesu Kristo Yesu ni utanga umwuka wera kuko yari nabo basezerana bavuga ngo ikifite akamaro nuko ngenda narangiza nazaboherereza umufasha ari we mwuka wera avuga n'akamaro uwo mwuka wera kandi ubwo yabivugaga bahumeka abo yabibwiraga azaboherereza umwuka barahumekaga iyo biza kuba ari bimwe ntabwo ari kubohereza uwo mufasha uwo mwuka wera kuko bari kuba bamufite nyuma yaho haravuga ngo nzabohereza umwuka wera kandi uwo mwuka wera ntabwo ahabwa umuntu uri wese mbaga story gatoya ndi umuyisilamu najyaga mbona abarokore bamwe na bamwe wenda badakora ibyaha bitandukanye kandi bikomeye nanjye nkibaza ukuraho imbaraga zigushoboza kudakora bino byaha kandi igihe byarananiye kubireka uzi ikintu yansubije yarambwiye ngo kugira ngo uneshe bino byaha ubona nesha nuko waba ufite umwuka wera abimbwira ndi umusilamu ndibaza basi si umwuka wera nawubona gute arambwira ngo ntabwo wabona uri umusilamu niba ushaka uzakizwe wakire Yesu Kristo n'umwami n'umukiza ubundi wakire umwuka wera aguha imbaraga zo kunesha ibyaha uyu munsi hari umuntu uvuga ngo nakura hehe ni gute nanesha ibyaha uryibaza uri umurokore cyangwa ukabyibaza uri umusilamu ariko akamaro k'uyu mwuka wera aguha imbaraga zo kunesha ibyaha bikazakugeza kuri ya ntego Imana ifite yo kuzabana nayo mu gihugu cyo mu ijuru ari nacyo kintu amadini aharanira yo kugira ngo azajye mu gihugu cyo mu ijuru babyumve rero umwuka wera atangwa na Yesu kondisiyo zisaba kugira ngo ufate uwo mwuka wera umwuka wera kugira ngo umwakire bisaba kuba wemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe warabyatuye nyine Bibiliya tubwira ngo niwatura ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe uzakizwa icyambere bisaba kuba ukijijwe nibwo wakira umwuka wera icya kabiri bisaba kumusaba ukamusaba Bibiliya Yesu yagiye kugenda yasize abwiye abigishwa ati mugende mutegereze mu murwa niho muzahabwa umwuka wera niho muzahabwa imbaraga iyo umusabye utegereza ko ugomba no kumubona kuko yowe yarabihanuye Yesu yaraganira avuga ngo ngo mu minsi ya nyuma mu minsi imeruka ngo Imana izasuka umwuka wera ku bantu bayo abasore n'inkumi bazahanura abasaza n'abakecuru bazerekwa ibyo ngibyo ni ibintu Yesu yagiye asezeranya abo bantu bagiye abigishwa cyangwa se intumwa zigiye zitandukanye ndumva ku ruhande rwa Bibiliya naba ndekeye aho ngaho narangiza tukajya kugaragaza ubumana bwa Yesu muri Qur'an tukabugaragaza nasaba shehe akadusomera umuza muri surati Al-Imran ibice aya ya 49 surati Al-Imran aya 49 ni sura gatatu igizwe na aya 200 imanukiye Madina reka dusomere hariho na translator aya nikanga aya ni ya 49 yego sura ya gatatu aya 49 yego أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين
ibisobanuro byayo. Allah aravuga ati azanaba intumwa kuri bene Isirayeli, yego ababwira ati mu by'ukuri nge mbazaniye igitangaza giturutse kwa Nyagasani wanyu. yego Aha Yesu ari guhamya ko Imana iri guhamya ko azaba intumwa kuri bene Isirayeli. komeza Sinzi niba hari n'ikihamya. komeza, ntabwo irarangira, Ereka nkomeza. wese umwe bene ibindi Imana iti azanaba intumwa kuri bene Isirayeli ababwira ati mu by'ukuri nge mbazaniye igitangaza giturutse kwa Nyagasani wanyu. Ndababumbira mu cyondo ikimeze nk'inyoni ngihuhemo maze gihinduka inyoni ku bushobozi bwa Allah. Ndababumbira mu cyondo ikimeze nk'inyoni gihuhemo aha ndababumbira mu cyondo ikimeze nk'inyoni ngihuhemo maze gihinduka inyoni ku bushobozi bwa Allah. Ku bushobozi bwa Allah ariyo Mana. Yego, ntabwo ari ku bushobozi. arangize. Ndakiza uwavukanye ubumuga bwo kutabona, umubembe, nzura abapfuye, yego mbishobojwe na Allah. yego Ndetse so ushaka kugezaho ntacyo reka turangize. cyangwa urangize. Ndetse mbabwire ibyo mwariye n'ibyo muhunitse, babwire ibyo mwariye n'ibyo muhunitse mu ngo zanyu. Mu by'ukuri muri ibyo harimo ikimenyetso kuri mwe niba koko muri abemera. Amen. Okay, ni umuhungu nashakaga, reka muvugeho gatoya. Hatubwiye nyine ukuntu Yesu cyangwa se Isa niko Qur'an muvuga, ukuntu yafashe ikibumba akabumba ikimeze nk'inyoni yangiza akagihumekera mu mwuka. Ariko ku bushobozi bw'iki? Bwa Allah. Ntabwo ubushobozi bwa Allah ntabwo nibusimbuka aho umuntu ndabivuga. Kubera bafashe ikimeze nk'ibumba akabumbamo ikimeze nk'inyoni, ndagira ngo mbaze abantu badukurikiye, yaba mu isi, yaba ikuzimu, yaba no mu ijuru, ninde ufite ubushobozi bwo kuba yarema afashe ibumba? Mbibutse ko umuntu kugira ngo aremwe yabumbwe mu gitaka. Ni ibintu bifite aho bigenda guhurira. Yabumbwe mu gitaka. Yesu nawe yafashe ikimeze nk'ibumba abumbamo inyoni, ahita akora nk'ikintu Imana yakoze ire mu muntu ikamuhumekera mu mwuka, nawe ahumeka mu mwuka, icya kimeze nk'ibumba gihinduka inyoni nzima. Noneho ikintu ushaka kuvuga aho ngaho ni ngo ku bushobozi bwa Allah. Iyo tuvuze ngo ku bushobozi bwa Allah, Allah n'ubundi bisobanura Imana. Ni ukuvuga ngo ibyo yakoze bwari ku bushobozi bwa Allah. Ariko nasobanuye neza uburyo Allah cyangwa se Imana, reka ndeke kuvuga Allah kuko bidahuye. Nasobanuye neza ko Imana na Yesu naho bitandukanye mu ntangire. Navuze ukuntu Yesu ari mu Mana n'Imana iri muri Yesu. Biya mu yandi magambo, niba ari ku bushobozi bw'Imana n'ubundi nta tandukano ry'uko ari ubikoze kuko n'ubundi ari mu Mana. Reka aho ngaho marenge somera aya 45 muri icyo gice muri iyo sura n'ubundi. Aya 45. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Imana iti ibuka ubwo marayika yavugaga ati yewe Mariyamu mu by'ukuri Allah aguhaye inkuru nziza y'ijambo rimuturutseho ry'uko uzabyara umwana w'umuhungu. Izina rye ni Masihi, bisobanuye Isa, Yesu mwene Mariyamu. Azaba umunyacyubahiro ku isi no ku mperuka, kandi azaba mu bari hafi ya Allah. Amen. Bani bumvisha.
adusomeye neza shehe rwose kandi Imana imune umugisha utagabanyije. Reka tuvuge no kuri iri jambo gatoya. Urabizi twebwe nk'umwuka nuza Bibiliya isobanurwa n'umwuka wera, ariko Qur'an yo ntabwo isobanurwa n'umwuka wera. Ukuntu biba byanditse ni nako ugomba kubivuga. Nanjye ndavuga uko byanditse sinjya kure yayo. Qur'an itubwiye ko ubwo marayika yavugaga ati yewe Mariya mu by'ukuri Allah aguhaye inkuru nziza y'ijambo. Iyi nkuru nziza y'ijambo turabihuza n'aho Yohana yavuze ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana. Mu byaremwe byose nta kitararemwe n'uwo jambo. Aravuga ngo kandi uwo jambo ni Yesu. Niba Qur'an ivuze ko Yesu uyu nguyu cyangwa se Isa ari jambo, ntabwo igiye kure yuko Yohana yamuvuze. Urumva ko n'ubundi yarivuze n'ubumana bwe, ko tubona ko jambo ngo n'ubundi ari Imana, ko ari waremye ibintu byose biriho. Aha kabiri kuri no murongo n'ubundi turiho ni ahantu Yesu avuga ngo azaba aguhaye inkuru nziza y'ijambo rimuturutseho, izina rye yitwa Masihi cyangwa se Mesiya. Yesu azaba umunyacyubahiro ku isi. Ni ukuvuga ngo ku isi azaba ari we munyacyubahiro uruta abandi banyacyubahiro. Icya kabiri, no mu ijuru azaba ari mu bantu ba hafi ya Allah. Mu yandi magambo ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka nari nkarinze kuko nako yakavuze. Turasaba emotion. Soma munsi y'umurongo Qur'an urayifite. Ibisobanuro utanze Qur'an ntabwo isobanuzwa Bibiliya. Ngende gusoma, ntabwo ndi gusoma Bibiliya, ntabwo ndi gusomesha Bibiliya. Nyine uvuze ku ijambo uri munsi azanaba intumwa kuri bene Isiraheli ababwira ati mu by'ukuri ngiye mbazaniye igitangaza giturutse kwa Nyagasani wanyu. Ndinari gusoma atariho 45. Okay. Ibuka ubwo marayika yavugaga ati yewe Mariya mu by'ukuri Allah aguhaye inkuru nziza y'ijambo. Ijambo soma munsi y'umurongo iryo jambo bari kurisobanura kandi ibyo wasobanuriye rimuturutseho yuko uzabyara umwana w'umuhungu. Oya munsi y'umurongo soma. None nanjye reka mubaze munsi y'umurongo umva ibisobanuro bihari. Reka mubaze gatanyine mbere yo kunsobanurira. Wowe Qur'an ntabwo isobanuzwa ibitekerezo by'umuntu. Nyine reka nsobanure, reka mubwire mbere yo kuvuga ibyo ngibyo umugengo nsome munsi y'umurongo ko twavuze yuko mu cyarabu nta mwuka warisobanura, kuki tutabivuga uko byanditse. Qur'an irisobanura ubwayo. Okay, bwo isobanura reka nsome aya ntacyo. Nziza y'ijambo rimuturutseho yuko uzabyara umwana w'umuhungu, izina rye ni Mesiya cyangwa se Masihi, mwene Mariyamu azaba umunyacyubahiro ku isi no ku munsi w'imperuka, kandi azaba mu ba hafi ya Allah. Kansobanura kano kantu we urahasimbutse dore ngaha. Nge nasomye aya abakameramani bahakamere dore ngaha haranditse ngo ijambo riturutse kwa Allah ni ba. Imana iravuga ikintu kibe kikaba, nkuko yohereje nyine marayika abwira Mariya ngo ugiye kubyara umwana. Undi aravuga ati se ndabyara gute kandi nta n'umugabo wigeze unkoraho. Ni gute nshobora kubyara nta n'umuntu wigeze unkoraho? Marayika aramubwira ngo uko ni ko Imana ivuga ikintu ngo kibe kikaba, be and it is. Iryo ni ryo jambo uko yabayeho kubw'ijambo ry'Imana. Yego, niyo mpamvu yiswe jambo. Ubisobanura rero wowe ushaka kubisobanura bisobanuka nguko bimwe. Ba bivuze ngo baho. Yabayeho kubw'itegeko ry'Imana ryaje Imana ivuga kuko nta mugabo yigeze akura nawe. Yego, umwuka wera yaturutse he? Roho Mutagatifu yaturutse he? Yaturutse ku Mana araza. Wamufsha umwuka yaturutse ku Mana araza muri Mariyamu. Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana va. Qur'an ivuga Roho Mutagatifu ko yaje akajya muri Mariya. Marayika haje marayika ntabwo ari roho. Marayika ni umumarayika. Yaje aramubwira ngo uzatwita. Urumva? Mariya aramubaza ati comment pourrais-je un garçon? Ni gute nagira umwana w'umuhungu? Et qu'il n'y a personne qui m'a jamais touché, nta muntu wigeze unkora. Umwuka wera w'Imana azakushoboza. Mureke ko cyamwiza ndangiza imata yanjye. Marayika aravubwira ngo Imana iravuga ngo ba iki kikaba. Ni ijambo ry'Imana nyine Imana ivuga ngo ba akaba. Nkuko yavuze ngo habeho isi hakaba isi. Kabukomeze tumumve. Kamukomeze mu nyumve ntaga nagucegurira reka ndangiza. Komeza rwose. Noneho mbona ko kusaidia. Nta kibazo nyine uransayidiranye. Noneho ahangaha hatubwiye uburyo ngazaba ari umunyacyubahiro ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka, ngo kandi azaba mu ba hafi ya Allah. Iyo turebye umuntu w'umunyacyubahiro ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka uzaba ari umunyacyubahiro nta wundi uretse Imana.
kuko nta wundi muntu ukwiriye icyubahiro mu isi. Yego. Na Muhammad ubwe ntabyo yigeze avuga ko ari umunyacyubahiro ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka. Ubwo rero reka ngo kandi azaba ari mu bantu ba hafi ya Allah. Umuririmbyi wacu mu bakristo aravuga ngo mu ijuru imbere y'Imana dufite umuntu utuvugira. Ngo kandi Kristo umunsi yazukaga ngo yese ajya kwicara iburyo bw'Imana. Bivuze ngo kuba yicaye iburyo bw'Imana ariko Bibiliya bivuga nta bitandukanye na Qur'ani kuko azaba ari mu ba hafi ya Allah. Ngo kuko nashaka kubisobanura iyo mirongo twagiye dusoma nuko twagiye tubivuga nuko tugenda tubisobanura abadukurikira baza kwitoranyirizamo n'ubundi si ngombwa itegeko kubyemera ibyo mubwiye ushire muri logique wumve niba ari byo cyangwa atari byo uhitemo ukuri nuko shavuga ibye nawe uhitemo ukuri mwigende mwirobanura situje hano kubemeza ndumva umwanya wanjye nawe usoza noneho mukambaza cyangwa niba hari ikindi kintu ushaka kugira. Okay. Bakunzi b'iyobokamana TV ngira ngo namwe mukurikiye nyine bino bitangazamakuru bitandukanye turi kumwe ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. Ikibazo cyavugaga ngo ese koko Yesu ni Imana, shehe arabihakana, evangeliste akabihamya, bose bakazana imirongo basoma muri Bibiliya muri Korowani, bose bajya bazikoresha mu buryo bugiye butandukanye. Ntabwo twebwe nk'abanyamakuru tubereye hano kwemeza abantu, ahubwo namwe murareba kuko mukurikije ibyo bavuze uko babivuze, Bibiliya bivuga iki, Korowani yabivuze iki, ubundi muhitemo. Gusa wenda hari ikintu mwagiye muvuga wenda ndibuze kubaza shehe gatoya, ese Imana abisilamu basenga yitwa Allah niyo Mana abakristo bizera Yesu Kristo nk'Imana nabo basenga? Umuntu yashobora kubyibaza. Ikibazo umbaje ni ikibazo cyiza. Uti abayisilamu Imana basenga niyo abakristo basenga. Buriya ngenda mvugira Isilamu kuko ariyo nyoboka. Birumvikana. Ubwo nawe araza kugusubiza. Twebwe Allah ni izina ry'Imana bwite bisobanura usengwa, uwo kugaragirwa, utabangikanywa n'icyo ari cyo cyose mu byo yaremye. Iyo niyo Mana dusenga itabangikanywa, itagira ikisa nacyo mu byo yaremye, Imana imwe. Idini ya Islamu ni idini of monotheism, idini yo gusenga Imana imwe rukumbi, itarimo bwa butatu numvisha bavuga Trinity. Hapana, ubwo si yo rero. Twe dusenga Imana imwe rukumbi, bo basenga Imana zo butatu ubundi budasa. Twe dusenga Imana imwe rukumbi itabangikanywa. We yatubwiye ko Imana yari butatu butagatifu, kandi mu by'ukuri iyo Mana niyo yatumye Muhammad kandi mu by'ukuri muze kumumbariza, muze no twe dusenga Imana imwe rukumbi itabangikanywa. Niyo yatumye Muhammad. Iyo Mana niyo yatumye Muhammad. Yes. Hanyuma rero Muhammad ntabwo ari Imana, ni intumwa y'Imana. Muze kumumbariza rero Bibiliya yavuze ngo ese ubu Muhammad ari he? Icyo kibazo ubwo urumva kitaba kiri kunyurana n'isomo ryateguwe. Bafite ibibazo byinshi nyine abantu baragiye bavuga tuzabiganiraho two kuza kuva ku isomo tukajujisha abari kudukurikira bafite ibyo bari kumva. Twateguye se Yesu ni Imana cyangwa nagaragaje ko atari Imana, imirongo nayitanze. Hanyuma yakomeje avuga yuko ari Imana, ngo yigize umuntu. Ariko se ndagira ngo mubaze umurongo umwe wonyine gusa muri Bibiliya Yesu avuga ko ari Imana we ubwe. Apana ibyo numvisha avuga ngo Yohana yavuze. Aduhe umurongo umwe wonyine gusa muri Bibiliya Yesu avuga ko ari Imana we ubwe yivugira, apana ibyo bamuvugira. Sinavuze ra. Nawe ubwereza Yesu yivugira. Yesu yivugira. Nawe uduhe. Yesu yivugira. Ari we wivugira mu rurimi rwe. Yego. Tusoma Yohana ibice 14. Yohana 14 murongo wa 9 kugera kwa 11. Yohana 14 9 11. Usoma bitonze dusubira mu. Haravuga ngo Yesu bwe aramubaza ati ubwo ninde yabazaga turabireba hasi. Ni umugore wagiye kuganira. Nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi mwamenya. Nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi nimwari mwamenya. Uwo ni Yesu. Filipo we. Yesu aravuga ngo umbonye ababonye data.
umubonye ababonye data wo mu ijuru. yego ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ni iki gitumye shehe avuga ati twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye? Ntiwizeye yuko Yesu ari muri data nawe akaba ari muri we? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye. Amagambo Yesu avuga ntago yavuga ku bwe, ahubwo data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Data uguma muri we niwe ukora imirimo ye. Ngaho dusomere Yesaya 46:5. Yesaya 46:5 hari amagambo avuga ngo mwampanya nande twahwana kandi mwanshushanya nande twasa. None se Bibiliya yabivuguruzanya? Imana iri kugaragaza ko ntacyo basa nacyo. Wowe ngo Yesu yaravuze ngo umubonye ngo wabonye Imana. Bibiliya iri kuvuga ngo ntacyo wahanya n'Imana. Igisubizo aho ngaho reka musubize ejo. Yesu aho ngaho Yesu yaravuze ngo mwamanya nande twasa. Yesu please, Yesu ntabwo asa n'Imana ahubwo ni Imana. Gusa no kuba icyo kintu ni ibintu bitandukanye, ari mu Mana n'Imana iri muri Yesu. Kandi Korowani naguhaye umurongo nta kisa nacyo mu byo yaremye. Umwanuzi Ezayi nawe ati avuga ati mwampanya nande mwampanya nande twahwana. Ntawe Imana bagereranywa nayo. None simira tuhima Yesu rero twabonye imirongo ko ari intumwa, ntabwo yigeze avuga ko ari iki ari Imana. Nge namajije umurongo ugaragaza aho Yesu yivugira ko ari Imana. Muri Yohana ariko nawe uzane nyine zamaze kubisoma. Reka da Yesu yivugira ati nge ndi Imana. Uyu murongo uyu rawusenya uwo nguko Yesu avuga ati nta Imana ntacyo wayibanya nta kisana ko ibshehe manya byandi umunyamakuru ntabwo ari cyo turi nyine we nasubize wowe uri mu kumuvugira oya ntabwo muvugira aho mureke yivugire rero mureke yivuga akwa Yesaya hano muri Yesaya avuga ngo wampanya nande ko nta numwe twahwana. Imana iyo yivuga iba yivuze nk'Imana Data, yivuze nk'Imana Mwana, yivuze nk'Imana Mwuka Wera mu butatu butagatifu. Izo trinity muri kuvuga hajewe we naza n'umurongo aho Yesu yivugira ko ari Imana nawe reka mwungane ngewe buriya abadukurikiye ni abantu b'abahanga cyane kandi bazi n'ubwenge. Umurongo naguhaye sibyo ko ari n'indi nuko ntayiteguye. Umurongo naguhaye uvuga uti umbonye ababonye data n'ubonye data babonye njyewe kuko ndi muri data nawe akaba ari muri njyewe. Ubwo kuba Yesu navuze ko gusa na Yesu no kuba uri Imana ari ibintu bitandukanye. Gusa ni Imana no kuba uri Imana ni ibintu bitandukanye. Gusa tuvuye kuri kino kintu tutagitinzeho cyane kugira ngo wenda abadukurikiye bazicagurira ko twabijyaho impaka mpaka ugasanga ni tubirangije. Noneho nanjye ikibazo babajije ngo Imana y'Abisilamu itandukanye n'Imana y'Abakristo dukorera. Shehe yagusubije icyo ngicyo ntabwo urangire kugisubiza ahubwo reka ngo n'undi murongo mbere yo kujya kuri icyo ngicyo aho Yesu nawe avuga ko Imana ariyo Mana yonyine. Dusomere muri Mariko 12:28. Yego Mariko 12 Mariko 12 umurongo 28. 28 nuko umwe mu banditsi yumvishe bajya impaka amenya yuko abashubije neza aramwegera aramubaza ati mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu arabasubiza ati iry'imbere ni iri ngo umva Isiraheli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Wumvishe ko rero Imana ari imwe yonyine gusa, apana kuzana ngo Imana ubutatu butagatifu. Uyu murongo wonyine gusa urahagije kwereka ko Yesu ari Imana atari Imana. Yesu ari intumwa y'Imana nk'imirongo naguhaye. Birahagije no ko Yesu ubwe yihamiriza ko Imana ariyo Mana yonyine gusa ya Isirayeli, nta yindi Mana iriho yo gusengwa uretse yo. Ndetse naguhaye n'umurongo muri Korani 112 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 4 aho Imana ivuga ngo uvuga ye Muhammad uti Imana ni imwe, Imana yo kwishingirizwa ntibyarwa nta n'ikisa nacyo mu byo yaremye.
namuhaye n'umurongo wo muri Ezayi ugaragaza ko Imana nta kisa nacyo, nta n'icyo wayihwanya. Iyo mirongo yose rero kugereranya Yesu n'Imana rwose nakwatsa umurongo byibuze umwe ugaragaza ko Yesu avuga yuko ari Imana, murawubuze ubwo ndumva ni oya ntabwo ibuza irahari. Uza n'umurongo umwe wonyine irahari. Yapana. Yesu yarivugiye mu baheruka gatoya. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu we yateruye amagambo arivugira ngo ni nge nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Kwa data ntamujyanye. Kwande inzira y'ukuri n'ubugingo ninde? Ni Yesu. Yego nta kibazo. Hanyuma ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Ubwo Yesu arimo guhamya ko ari iki? Ari umwana w'Imana. Apana, ari intumwa. Arimo guhamya ko ari intumwa, ko ntawe uzajya ku Mana atamukurikiye. Twebwe Abayisilamu rero Yesu nitumwakana turanamukurikira, turamwemera. Reka mwereke undi murongo ugaragaza ko Yesu ari Imana. Umurongo ugaragaza ko Yesu ari Imana niwo nshaka. Soma Matayo ibice 4 umurongo wa 3. Matayo 4:3. Matayo 4:3 haravuga ngo umushukanyi aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Maze umwanzi amujyana ku murwa wera, amuhagarika ku gasongero k'urusengero amubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitse ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo. Baretse gato yanga kumuhagaritse ndagira araza gukomeza mfite uburenganzira nta kibazo araza gukomeza. Hari ahantu avuze ngo niba uri umwana w'Imana Satani ari kugerageza Yesu mutari. Niba uri umwana w'Imana kora iki kintu, hindura aya mabuye umutsima. Yesu kugira ngo yashaka kwita amweka ko ari umwana w'Imana yari kwita afata amabuye akahindura umutsima, ariko yanze kubikora. Abonye yanze arongera aramuzamura ku gasongero, akomeza kuvuga ngo niba uri umwana w'Imana simbuka. Handitse ngo abamarayika Imana izoza abamarayika baze bafata bakuramire udakutiribe ukakuguru kwibuye. Nabwo yanga gusimbuka, bivuze ngo yanze kwemera ko ari umwana w'Imana. Komeza ndaza kukwerekana avuga ko ari Imana. Noneho kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Handitse ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Aho ngaho niho Yesu yivugiye ubwe. Uretse binca mu ijambo, reka mvuge, uretse shere binca mu ijambo. Anga Yesu arivugiye ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yande yawe. Imana ya Satani yari yabwira Satani ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Mwandi magambo yisi Uwiteka kuko yari kumugerageza. Mwandi magambo wamereka ngerageza, ariko aho bigeze ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Uwo ni umurongo ugaragaza yuko Yesu yivugiye, ntabwo avuze ko ari Imana, avuze ko ari Uwiteka. Imana ubundi ni nyinshi, Imana ni nyinshi. Asiye n'amazina yise avuga ati ndi Uwiteka. Ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Nubwo tutajya dugushaka n'indi mirongo uwo ngura hari utemejwe n'uwo ngura n'indi mwari ugaragaza ko Yesu ari Imana. Uko yambwiye ati simbuka yabikoze yabiretse. Ubwo yagaragaza ntabwo yari kubikora kuko si Imana. Amubwiye ngo simbuka, reka tubivuge bujore. Reka nongere nsubiremo no murongo. Yavuze niba uri Satani bari kubaza Yesu, soma umurongo ko wanditse. Ndenda namize no mu mutwe cyangwa bisoma ndagira. Soma nyine tangira kuri ibyo bice. Kane kahahandi. Maze umwanzi amujyana ku murwa wera, aramusubiza ati handitswe ngo umuntu nta maze Yesu ajyanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Maze amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, abona gusonza. Umushukanyi aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'Imana. Umushukanyi aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Yesu arabikoze ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'Imana. Uretse bahagarara uraza gukomeza. Iyo Yesu aza kwemera ko ari umwana w'Imana, aba yarahise afata y'amabuye akayahindura umutsima. Ariko kuko atashakaga kwereka Satani ko ari umwana w'Imana muri ako kanya, yashakaga kumwereka ko ari Imana, yanze gukora ibyo Satani amubwiye. Komeza.
maze umwanzi amujyana ku murwa wera, amuhagarika ku gasongero k'urusengero amubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo. Arongera aramujyana ku gasongero aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana, aracyarimo namuhakanya ko niba umwana w'Imana cyangwa ari iki, niba uri umwana w'Imana simbuka, kuko haranditse ngo izagutegekera Imana, abamarayika nyine baze bagutangire udakubita ikirenge kwibuye. Noneho Yesu kugira ngo amwereke ko adashaka kumwereka atari umwana w'Imana, aravuga ngo nyine yanga kubikora. Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Ongera ubisubiremo ibyo ngibyo. Yesu aramusubiza ati Yesu wivugiye. Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo no muri Bibiliya, ni muri Bibiliya n'ubundi ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Ntukagerageze Uwiteka Imana. Hari indi Imana Yesu 20:17 haravuga ngo Yesu aramubwira ati nunkoraho kuko ntarazamuka ngo njye kwa data, ahubwo njya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so, kandi ku Mana yanjye ariyo Mana. None ni gute umuntu yaba Imana akongera akagira Imana? Reka musubize dore nunce mu ijambo. Ni gute umuntu yaba Imana akongera akaba umwana w'Imana? Niba mwibuka abantu badukurikiye, nabihereyeho mvuga ukuntu Yesu ari mu Mana, n'Imana iri hehe? Iri muri Yesu. Mu yandi magambo, niba Yesu avuze ngo ngiye kwa data, n'ubundi ni uri kwivuga, kuko n'ubundi twabonye ko ari muri hehe? Muri data. Niba nanone haraho yavuze ababwira Toma, umbonye abonye data, n'ubundi ni nkaho ari we uri kwivuga. Mvuze ngo ngiye kwa Ndayisenga, nitwa Ndayisenga Shafi, ngiye kwa Ndayisenga. Ndayisenga bari ngewe, kandi n'ubundi abantu bakomeza kubikurikirana yuko Ndayisenga Shafi ari ngewe, n'ubundi ntabwo bagira urujijo cyane. Umuntu agira urujijo bikanamucanga ariko adasobanukira yuko Yesu ari mu Mana, n'Imana iri muri Yesu. Okay. Ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. Bene iki kiganiro umurongo nashakaga ko musoma nimba ari muri Malaki 3:6. Malaki 3:6. Malaki 3:6 haravuga ngo kuko njyewe Uwiteka ntabwo mpinduka, nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutaramurwa. Ubwo ngubwo se iyo Mana ihinduka kandi Uwiteka avuga ko adahinduka koko? Ihinduka iki se she? Sumira so mu murongo neza. Kuko njyewe Uwiteka ntabwo mpinduka. Nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwa. Na Yesu nawe ntabwo yahinduka. Ntabwo none se uravuga ngo mukanya Yesu ari kuvuga ngo urivuze ngo Yesu ni Imana, ubundi aronye avuga ngo ni umwana w'Imana. Aba Imana kongera agahinduka umuntu gute? Kandi uwo murongo uvuga ngo Uwiteka ntahinduka. Yohana yarabisobanuye, yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo, mu byaremwe byose nataramena n'uwo jambo. Uwo jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo ni Yesu. Urumva asobanuye neza, agaragaje yuko itihinduye, ahubwo ni y'ubwayo niyo yigaragaza muri ubwo buryo, ntabwo ari buryo bwo guhinduka. Urugero nkanjye Shafi mpindutse se ni nkuko nahinduka inka cyangwa mpinduka ihene. N'ubundi mu itangiriro haratubwira ngo Imana iravuga ngo turemye umuntu mu ishusho yacu. Urumva ko n'ubundi Imana iremye umuntu yari iri mu ishusho y'Imana. Mu yandi magambo Yesu n'Imana ntabwo yari bitandukanye, kuko bari mu ishusho imwe n'ubundi bari umwe, kuko yayigize umuntu, ntabwo ari kwigira umuntu n'ubundi yari mu ishusho y'Imana. Uwo murongo uvuguruzwa n'uwa Yesayi 46:5 twabivuze. Ntacyo wahanya n'Imana. Bibiliya iravuguruzanya, munsubize mwe mukurikiye. Ntabwo ivuguruzanya, ahubwo iruzuzanya. None dusome umurongo musobanura. Yesaya 46:5. Yesaya 46:5. Umukaba yarahari arasobanura. Mwampanya nande twahwana kandi mwanshushanya nande twasa. None uvuga ko Imana yaremye abantu mu ishusho ryayo gute? Reka musubize. Bibiliya yatubwiye ngo mwampanya nande twahwana, mwanshushanya nande twasa. Iyi Imana yivuga gutyo, ibishaka kugaragaza yuko abantu bakwiriye kuva mu gusenga muri bya bindi bigirwamana bitari Imana Yesu, cyangwa se iyo mu ijuru data watumye Yesu. Iyo uvuze ngo gusenga ikindi kintu kitari Yesu, uba uri gufata Imana uyigereranya n'icyo kintu kindi uri gusenga kitari Yesu. Oya, Yesu ni intumwa, aravuga ati ngiye kwa data ari we mwanshushanya nande twasa. Wowe ukongera ukavuga uti Yesu ni Imana. Imana ngo hari umurongo ugaragaza ko Yesu ntahindu, nako Imana ntihinduka. Wari umurongo uvuga ngo Imana ntihinduka. Mukanya Yesu akavuga yuko atari iki? Atari Imana. Hari undi usubiza uwo nguwo.
uvuga ngo uko yari iri kera n'uyu munsi ni kwikira. ahubwo umurongo wavuga ngo mbere na mbere ngo habayeho jambo kandi uwo yari yahoranye n'Imana byaremwe byose nta kitaremwe. nakubaza ngo mbere na mbere hahozeho imeza kandi iyo meza yahoranye n'umubaji. Meza yahozeho mbere y'Imana. Nyine n'urugero ngiye kuguha. Mbere na mbere kugira ngo byumve abantu basobanukirwe, mbere na mbere hahozeho iki? Imeza. Kandi iyo meza yahoranye n'iki? Mu byaremwe byose nta kitaremwe n'iyo meza. Niko bivuga. Byaremwe byose nta kitaremwe n'iyo meza. Kandi iyo meza yahoranye n'umubaji. Ubwo se umubaji n'imeza icyabaje. Ni nkaho bashaka kutubwira ikintu kimwe. Ni nkaho reka ndisobanure. Reka nange urugero. Mbere na mbere hariho ino telefone n'urugero. Mu byaremwe byose biriho ku isi nta kitaremwe wenda ni telefone. Kandi iyo telefone ni Yesu. Bandi kukubwira ikintu kimwe ariko nkakikubwira ciye mu nzira zitandukanye kugira ngo ibindi nzakubwira nyuma nabyo uzabyumve, arimo n'ibyo bibazo bigenda bibazwa kugira ngo urusheho kumva Imana uzigwe. Kuko Imana ubundi ukuntu imeze ntiyakwisobanura ngo wibaje ngo ninde waremye Imana, ushobora gusanga igisubizo ukakibura. Ariko kugira ngo kwisobanurire igusobanura mu buryo bugaragara bw'ibimenyetso. Hariho wenda iki mu byose nasere mu icyo kintu kandi niwe nyiri n'icyo zina nicyo nyiri icyo kintu nyine. Okay, noneho mureke rero azimediateur moderateur w'ikiganiro, ngira ngo ibintu muvuze rwose birumvikana. Yego, reka duharire noneho abarebyi bagiye gukurikira kino kiganiro, nabo bazabivugaho ibintu bitandukanye, bazabitangaho ibitekerezo bitandukanye bitewe n'uburyo buri mutumirwa yagiye asobanura ibyamurebaga. Bikemo hari indi topic hari ikindi gatani bagiwe. Reka dusomere kuri Qur'an ibice 22:91. Yenda koresha Qur'an ntabwo mujya gukoresha Bibiliya. Ni Qur'an ndi busoreshe ubundi mukambaza tukihuta. Ibice 27:91. Qur'an ibice 27. Qur'an ibice 27:91 uragira uti إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. murongo urasobanura ngo mu by'ukuri njye Muhammadi nategetswe gusenga Nyagasani w'uyu mujyi wa Maka, we wawutagatifuje kandi akaba ari nawe mugenga wa buri kintu, ndetse nategetswe kuba mu bicisha bugufi abayisilamu. Okay, byarangiye. Ndumva nta kintu kirimo kigaragaza ko Yesu ukamva icyo ashaka kuvuga. Ahangaha Muhammad arivugiye ngo njyewe Muhammad nategetswe gusenga Imana y'uyu mujyi wa Maka. Ubwo meruka ku Isezerano TV banza ariho nibuka navuze ukuntu Islam isenga Imana yo mujyi wa Maka. Uyu ni umurongo ubigaragaza. Aho niho Imana yabo itandukaniye ni yacu kandi na shehe yagize gute yabivuze. Dusomere muri Qur'ani sura ya 9:5. wenda mbere ko tuwusoma uvuze Isilamu ngo yategetswe gusenga. Isilamu ntisenga, hasenga Abasilamu. Abasilamu basenga tubashyira wenda Abasilamu basenga. Iyo mvuze Isilamu banzi ko mvuze n'Abasilamu. Sorry nanzi ko mvuze Abayisilamu musa. None se hari ikiremwa cyaremwe kitari cyaremwe n'Imana? Ntacyo. None se gusenga uwaremye ibyaremwe urumva utagisenga Imana nyine? Yego, ntabwo mbihakanyije, ni nako Qur'an ivuze. Nta kindi nanjye nta kindi ngubwiye twigira aho ngaho. Gusenga uwaremye. Nategetswe gusenga Imana yo mu mujyi wa Maka. Bivuga ko ari ugusenga uwaremye, ari wo muremye Imana. Nicyo kintu nigeze kukivuga bagira ngo wenda nta murangamutima, ariko Qur'an igize gute irabyivuga. Kandi nta n'ikosa ririmo, nta ririmo. Tujya ku gice cya 9 na 5. Igice cya 9 Qur'an 5. Igice cya 9 suratu At-Tauba
isura ivuga kwicuza kugarukira Imana. Umurongo wa 5 haragira hati فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. abakurikiye ikiganiro ye n'uyu murongo ntaho uhuriye n'isomo twateguye kereka niba mubyemera ko ariko bikorwa. Turimo turagaragaza ahantu Imana itandukaniye n'Imana dukorera. Numva bidahuriye. Hano nta kimenyetso na kimwe kirimo muri uyu murongo. Ntiturabyumva nyine soma tubumve abadukurikiye. Impamvu tuwusoma ndagira ngo mubaze ikibazo kiri muri uwo murongo. Twavuze ko ndibubaze hari ikibazo nawe urambaza. Ndagira ngo mubaze ikibazo kiri muri uwo murongo nicyo kintu ngamije kuko nasoje mvuga ibibazo. Ariko bihuye n'isomo byo birumvikana, ariko jewe icyo ndimo kubona sinanga gusobanura umurongo, sinanga kusobanura. Nawe awusome kuko afite Qur'ani y'Ikinyarwanda. Okay, reka musome. Haravuze ngo nagira habeshya ndavuga nti haravuze ngo ariko amezi matagatifu narangira ukwa mbere ukwa karindwi ukwa 11 n'ukwa 12 y'ikirenga minsi cya Kisilamu mujye mwica y'ikiranga minsi cya Kisilamu. Ni kalendari ni kalendari. Mujye mwica ababangikanya Mana barenze ku masezerano mwagiranye bakanifatanya n'umwanzi wanyu aho muzajya mubasanga hose. Muzajye mubacakira mubagote munabubikire muri ubwo bubiko ariko nibicuza bakareka muri buri bubiko kansome neza muri buri bwubikiro muri buri bwubikiro yego bakareka kubangikanya ariko soma neza ariko nibicuza bakareka kubangikanya Imana bagakora amasengesho bakanatanga amaturo muzajye mubareka. Mu by'ukuri Allah ni ubabarira ibyaha nyir'imbabazi. Noneho ndashaka kubaza nk'ikibazo aho mbere yuko mbaza n'abamwe twasizeho topic tuganiriraho. Ndumva abantu bayoboye iki kiganiro mwashyira ku murongo ikiganiro neza hakareka gutandukira ku isomo ryateguwe. Wenda niba aricyo kizaganirwaho tukazategura umunsi. Ese Shafiru ikibazo cyawe kishamikiye kuri topic. Ikibazo gye cyakubaza. Turi kuvuga reka twumve ikibazo nikumva kitandukiriye. Reka mvuge icyo mvuga kirangira noneho abaza ikibazo cye. No kuvuga ngo twateguye topic ivuga ese Yesu ni Imana cyangwa ntabwo ari Imana. Niyo twateguye tutanga imirongo. Noneho umurongo ari gutanga nta hantu na hamwe harimo Yesu, nta hantu bihuriye ni ibintu bijyanye n'abirwanagaho mu bihe by'intambara. Ubugiye no muri Bibiliya ushobora gusanga imirongo myinshi cyane. Urugero Yoshua abana b'Abanyayisirayeli abajyana mu gihugu cy'isezerano. Muzi intambara zabayeho nyinshi cyane. Urumva na Dawidi yararwaye. Nahangaha rero uyu murongo ashaka kuzana ni intambara zabayeho ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad zitakiriho. Ubwo rero sinzi ahantu harimo kubihuriza n'isomo twari dufite. Reka mbaze ikibazo ndashaka kubaza kugira ngo ngende ndumva biri kunyurana. Kandi ndakubwira n'impamvu nyibajije. Urabizi ko hari igihe twavugaga ibintu tutarabona shehe abantu bakavuga bati niba koko ibyo uvuga ari ukuri uzazane shehe mugere gute ubimubaze. Ikibazo kimwe ntabwo cyatuma ikibazo twumve ntabwo cyatuma ngira kuko umuntu abonye prof yo kumubona atari kimwe nuko wenda wabeshya abantu bati sinzaje. Ikibazo nabazaga ahangaha kiri kuri no murongo nyine wavugaga n'ubundi avuga ngo mujye mwica
ababangikanya mana barenze ku masezerano mwagiranye bakanifatanya n'umwanzi wanyu. Ikibazo kiranga kigira gite? Kubera iki abayisilamu cyangwa se idini ya isilamu itegeka ko bica ababangikanyamana? Ababangikanyamana bavugwa nibo bakristo kuko basenga Yesu, kandi Yesu akaba atari Imana kuko ariko babyemera. Kandi hari abantu bajya bakana ko Qur'ani itemera ko habaho jihad, ngo barari abiyahuze, iriya mitwe ya Boko Haram ngo nabiyahuze, ariko bakavuga bati jihad ntituyemera, kandi biri muri Qur'ani. Kubera iki ibyo bintu Qur'ani bivuga kandi mwebwe mukaba mutabikurikiza? Niba koko barabo baba bari mu kinyoma iriya mitwe tubona, ni ikibazo nari mfite kijyanye no kuri jihad. Bansubiza nta kibazo. Icyo kibazo nta kintu ndi bugisubizeho, kubera yuko atari yo topic yateguwe. Ubwo mwagitegurira topic tukazakiganiraho ku buryo burambuye. Nta kibazo. Bakunzi b'iyobokamana TV, munyemerere tushimire cyane bano batumirwa. Bike hari topic yindi wavuze nshaka ko tudatindaho kuko irisubiza y'idini, ngo ni idini ngo gwiki ahogera unyibutse idini ku isi ishobora kuzagira uruhare mu kurimbuka kw'ikiremwa cyane rwose, kuko umugeni wa Kristo abitse mu madini n'amatorero atandukanye ari ku isi, ndetse ni naho amwe muri yo abitse no ntabwo bita abageni ba Satani, niho anabitse abazarimbuka nabo, kuko amadini agira imyizerere itandukanye, imwe iyobya abantu, indi ibashyira mu nzira y'Imana, abandi bantu bakabamo badakijijwe mu buryo butandukanye. Amadini rwose azagira uruhare rukomeye ndetse cyane ahubwo mu kuba yatuma umuntu arimbuka cyangwa ajya mu ijuru. Ngira ngo ni ibintu byumvikana Shafi. Shehe, mwebwe se ko mubyumva ara kuri icyo kibazo? Je ntabwo ndi kumwe nawe kuri icyo gitekerezo cyawe, kuko idini ntabwo ari ryo rizarimbura abantu. Nanjye ahubwo abantu bazarimbuka ku bwabo. Voilà. Bazarimburwa n'ibyo bakoze, ariko uwe yabajije ngo ese idini bikesubira mu kibazo. Idini yego rishobora kuba rifite uruhare mu kuzarimbuka kw'ikiremwa. Yego. Nanjye ngishubije mvuga ko idini atari ryo rifite uruhare. Ariko shehe, ntabwo mira ko hari amadini ayobya abayoboke bayo. Ntabwo ari amadini, ubwo ngubwo ni abantu babayobya, kuko idini icyo twita idini mu rurimi rw'icyarabu biva ku jambo dana, kwibarurira. Idini risobanura kwibarurira, kwikontorora imico yawe. Urumva? Imico yawe si imico yawe ni myiza, iri ku murongo, mbese kwikontorora mbere yuko Imana igukontorora. Ndetse intumwa y'Imana ikavuga ngo al-qaisu man dana nafsahu, umunyabwenge ni uwibarurira akikontorora. Ubwo definisiyo y'igisobanuro cy'ijambo idini mu rurimi rw'icyarabu, kuko n'iryo jambo ni inkomoko yaryo ni mu cyarabu, idini biva ku nshinga dana, aribyo nasobanuye kwikontorora cyangwa se kwibarurira. Ndetse Qur'ani hari naho itubwira muri surati al-Fatiha, ni sura y'urufunguzo rwa Qur'ani, aho Imana ivuga ngo maliki yawmiddin, umwami wo ku munsi w'ibarura. Maliki yawmiddin, umwami wo ku munsi w'ibarura. Adini uvuga ngo rero ijambo ry'icyarabu adini bisobanura kwibarurira, wowe ukikontorora, ukareba imico yawe nimba ihuye n'ibyo Imana igushakaho, ukaba ari byo wubahiriza. Wabona bitandukanye n'ibyo Imana igushakaho ukabireka. Icyo nicyo gisobanuro cy'ijambo idini mu rurimi rw'icyarabu. Ubwo rero idini ntabwo ari ryo ribwira abantu imico mibi yabajyana kubarimbura. Abantu bazarimburwa n'ibikorwa byabo bibi. Ubwo rero igihe naho mpagaze. Shafi, reka ndabatubwiye gato mu minota. Ndababwira mu minota mikeya nanjye. Njyewe nemeza ko idini rishobora kugira uruhare mu kurimbuka k'umuntu, nubwo Imana umuntu azabazwa ibikorwa yakoze, yaba ari ibyaha cyangwa iki, azabibazwa ku giti cye. Idini nayo ishobora kugira uruhare mu kugira ngo umuntu arimbuke. Ndatanga urugero, niba Yesu yaravuze ngo ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, wowe washinze idini uwo ari we wese
ni urugero ushobora kuba ari isilamu cyangwa se abayisilamu cyangwa se ukaba ari andi madini wenda runaka atemera Yesu wenda ntarondoye akaba atemera guca muri iyo nzira Yesu yashyizeho ko ari we nzira, bivuze ngo inzira barimo baracamo yindi ntabwo iba ari inzira yashyiriweho. Iyo nzira bari guca ni ibizagira uruhare mu kuba ibizabagiraho impact mu kurimbuka cyangwa kujya mu ijuru bitewe n'amahitamo bakoze bagaca mu nzira y'ukuri cyangwa mu zindi nzira zitari Yesu. Idini rero rishobora gutuma, kuko niba Yesu ari umukwe mu madini agomba kuvamo umugeni agomba kuba ari inshuti n'umukwe, yaramuterese inkwano yaratanzwe ariyo amaraso ye, nyuma yo aya maraso ye uwayizeye akanayakira niwe azaba umugeni w'uwo mukwe. Nta mugeni nta n'umukwe, bivuze gutemera umukwe nta nubwo wayaza gutwara kutari umugeni. Ndumva ari cyo ntabwo nese shafi kwinzira yawe nk'umukristo itandukanye wenda niya shehe inzira muri kunyuramo mujya mu ijuru, nimuhurira mu ijuru ubwo ntuzasubira yate nayobye. turamutse duhuriye mu ijuru byaba ari na byiza, urumva byaba ari na byiza ndanabimwifurije, urumva. Noneho ariko hari impamvu imwe ishobora gutuma duhurira mu ijuru, ni imwe, nuko ashobora gufata umwanzuro akavuga uti nubwo yanabivugira akavuga ati ngewe mpisemo ko Yesu nayoboka inzira ye, urumva, nayoboka inzira ye Kristo, kuko ari ufite ubugingo, nkakira ubugingo buvuze ubugingo ni ubuzima bwo kuzabaho iteka ryose. Bibiliya ivuga ngo hari gukiranuka kwahishuwe kudaturuka ku mategeko ahubwo guturuka ku Mana, ariko kwazanywe n'igitambo cy'impongano z'ibyaha byacu aricyo cya Kristo. Aravuga ngo kumwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhora. Wemeye Yesu ukamwizera ko ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ni ukuvuga niyo nzira ye ishoboka ko twahurira mu ijuru. Mu masegonda wenda 45 ku myumvire uyu mukristo afite wamubwira iki? Ikintu cya mbere namukorera no kumusabira ku Mana ko yamuyobora inzira y'ukuri, kuko inzira ari mu buyobe buteye gute, ubuyobe bwo gusenga imana zirenze imwe. Icyo ni ikintu gikomeye cyane gishobora gutuma Imana imurakarira, ariko igihe cyose azaba atabangikanya Imana, akemera Imana imwe rukumbi. Muri Qur'ani haratubwira hati inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, mu by'ukuri Imana ntizigera ibabarira uzayibangikanya, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ariko izababarira umuntu utarigeze uyibangikanya imubabarira uko ishaka. Uzabangikanya Imana uwo nguwo azaba akoze icyaha ndengakamere. wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Shafi we ku minota kuri ariya masegonda nari 45 ku myumvire she afite wamuhe ubutumwa namuha mu ijambo rimwe cyangwa se abiri, nuko igituma avuga ko ndi mu buyobe nuko atari yasobanukirwa Yesu ngo amenye uwo ari we, kuko ngamenye impamvu musenga uwo ari we n'impamvu ntasenga Allah subhanahu wa ta'ala. Umunsi yabimenye uwo ari we akamenya ubumana buri muri we, ntago yavuga yuko ndi mu buyobe. Nicyo gisubizo nafutanga. Joel, ntekereza ko twasoza ikiganiro. Yes, reka dusoze ikiganiro tubashimira cyane kuba mwadukurikiye. Imana ibahereza umugisha cyane. Reka dushimire Shehe kuba yitabiriye buno butumire bwacu, dushimire Shafi kuba yitabiriye ubutumire bwacu, maze mukabasha kuganira. Twakibaza niba ntawakenera kubavugisha amakuru. Hari abantu bashobora gushaka kubavugisha mu buryo butandukanye bagira ibyo basobanuza. Sinzi niba mwatanga nimero ya telefone ubundi tukaza tugana ku musozo. Nimero ya telefone yanjye ni 0782 51 85 52. Aba mfite na channel yitwa All TV. Mu Kinyarwanda All TV. Okay. Nanjye mbifurije amahoro y'Imana mu gusoza no gutangira. Hanyuma nimero mwambonaho ni 0785 2 7 8 2 0 1. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana. Yego.